uri umunyabugugu. Niyo mpamvu wibwira ko abantu bagukundira ibyo ufite, umuntu aza kwegera yakuvugisha ukavuga ko agukundira ibyo ufite, abavandimwe barakwibuka avuga ko bakwibukiye ukuri, umeze utyo, uri umwibone. Niyo mpamvu ibintu byose biba ushaka kubyishakamo, wibwira nk'umunyembaraga. Uri muri ba bantu bavuga ngo ntunzwe n'ukuboko kwanjye kandi utunzwe n'ubuntu bw'Imana ishobora byose. Imana ishimwe. Nitwa Betty Gatete. Mu nyigisho y'ubushize nari navuze ku kwihana by'ukuri, ariko hari ingingo yenda gusa niyo nshaka kuvugaho umuntu wese ari buyumve. Yona igice cya mbere. Yona yanga gutumwa umuyaga ubakubira mu nyanja. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yona mwene Amitayi riramubwira riti, haguruka ujye i Ninevi, wa murwa munini uwuburire, kuko ibyaha byaho birundanije bikagera imbere yanjye. Ariko Yona arahaguruka ngo acikire i Tarushishi ahunge Uwiteka. Amanukana i Yopa abona inkuge ijya i Tarushishi, maze atanga ihoro ajya mu nkuge ngo ajyane n'abandi Tarushishi ahunge Uwiteka. Maze Uwiteka yohereza umuyaga mwinshi mu nyanja haba ishuheri ikomeye, inkuge yenda kumeneka. Abasare baterwa n'ubwoba, umuntu wese atakambira ikigirwamana cye. Ibintu bari batwaye mu nkuge babijugunya mu nyanja ngo boroshye inkuge, ariko Yona we yari mu nkuge hasi cyane aryamye yasinziriye. Nuko umutware w'inkuge aza aho ari aramubaza ati, wabaye ute wa munyabitotsi we? Byuka utakira Imana yawe, ahari Imana yawe yatwibuka ntiturimbuke. Bose baravugana bati, nimuze dufinde tumenye utumye dutezwa ibi byago. Nuko barafindura, ubufindo bwerekana Yona. Bahera ko baramubaza bati, tubwire utumye dutezwa ibi byago, ukora murimo ki? Uturuka he? Uri uwo mu kihe gihugu? Uri bwoko ki? Arabasubiza ati, ndi umuhabirayo, nubaha Uwiteka Imana yo mu ijuru yaremye inyanja n'ubutaka. Maze abantu bafatwa n'ubwoba bwinshi baramubaza bati, ibyo ukoze ibi ni ibiki? Kuko abo bagabo bari bamenye ko ahunze Uwiteka kuko yari abibabwiye. Baramubaza bati, tugire dute ngo inyanja iduturize, kuko inyanja yiyongeranya kwihinduriza? Arabasubiza ati, nimunterure munjugunye mu nyanja, nayo irabaturiza, kuko nzi yuko iyi shuheri yabateye ari ibahora. Ariko abo bagabo baragashya cyane ngo basubire hakurya imusozi, ariko ntibabibasha kuko inyanja yiyongeranyaga izikuka ikababuza. Nicyo cyatumye batakira Uwiteka, bakavuga bati, turakwinginze Uwiteka, turakwinginze twe kurimbuka tuzira ubugingo bw'uyu muntu, kandi ntudushyire mu rubanza rw'amaraso y'udacumuye, kuko ari wowe Uwiteka ukoze icyo ushaka. Nuko baterura Yona bamujugunya mu nyanja, inyanja iratuza. Maze abo bagabo bahera ko batinya Uwiteka cyane, bamutambira ibitambo, bahiga imihigo. Amen. Ingingo nshaka ko twibandaho cyane uyu munsi ni iya 12, iya 11, ngo baramubaza bati, tugire dute ngo inyanja iduturize, kuko inyanja yiyongeranyaga kwihinduriza. Reka dusenge. Mana itananirwa, ntituzi icyo twakora ngo tubone amahoro yo mu mutima, ariko wowe urakizi. Ntituzi icyo twakora ngo dutandukane na kamere zacu, ariko wowe urakizi. Uduhe ubwenge unyujije muri iri jambo, ineza yawe ibane natwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Yona Imana yamutumye ku bantu bayo b'i Nineve, ngo umurongo wa 2 bavuga ngo, haguruka ujye i Nineve, wa murwa munini uwuburire, kuko ibyaha byabo birundanyije bikagera imbere yanjye. Bibiliya iravuga ngo ni abantu benshi batazi gutandukanya icyiza n'ikibi, batazi gutandukanya ururo n'icyatsi. Kandi uko abantu bari, uko bameze, Imana ibakunda kimwe. Imana ntiyashaka ko abantu bayo barimbuka nubwo ari abanyabyaha. Ituma Yona ngo ajye kubaburira, ajye kubabwira bihane, ngo wari umurwa ngo umuntu yazenguruka iminsi 3. Imana ituma Yona yanga kujyayo, ahubwo ngo aramanuka ajya gufata inkuge ngo acikire i Tarushishi. Amanukana i Yopa abona inkuge ijya i Tarushishi, maze atanga ihoro ajya mu nkuge ngo ajyane n'abandi Tarushishi ahunge Uwiteka. Inkuge ijya i Tarushishi irimo umugabo, nubwo yatanze ihoro, nubwo aryamye asinziriye, nubwo acecetse, nubwo utamenya yuko arimo, ariko atorotse Imana.
atorotse Imana, biragoye kugendana na Yona ngo ubone amahoro. Atorotse Imana maze ngo akigera mu nkuge Imana yiteza umuyaga mwinshi, ngo haba ishuheri ikomeye, inkuge yenda kumeneka. Ku bana batabizi, inkuge n'ubwato bunini cyane, ngo haba ishuheri yenda kumena ubwo bwato bw'igihangange. Umuyaga uba mwinshi ndetse cyane, kubera ko mu nkuge harimo umugabo witwa Yona wanze kumvira Imana ngo ajye kuyitumikira. Kandi ngo arangije ajya hasi, igice cya 5 interuro ihera, ngo ariko Yona we yari mu nkuge hasi cyane aryamye yasinziriye. Ari mu nkuge ariko ari hasi araryamye arasinziriye. Nta wamenya, hari abantu ngo bajya mu ndege cyangwa mu bwato bashaka kuva mu gihugu kimwe bajya mu kindi, cyane cyane bamwe bakunda kujya mu bihugu by'i Burayi, bakajya mu mizigo, agakora uko ashoboye akajya mu ndege, ntajya abandi bicaye akajya mu mizigo. Uwo muntu hari ubwo bamujyana bakamugezayo batabizi ko bari kumwe nawe. Birashoboka ko Yona nawe ari nk'ibyo yakoze, yagiye munsi kandi ngo araryama arasinzira. Abari kumwe nawe ntibamenya ko bari kumwe nawe, babimenya ari uko bafinze ubufindo buramufata, bajya kumushaka baramubaza ngo dukora iki. Ariko bagiye kumenya ko hari kandi ariyo wateje ibibazo, bakoze byinshi, bajugunye imitwaro yabo bibwira ko ari ukuremera kw'imizigo, barayifata bayijugunya mu mazi. Ariko kuyijugunya mu mazi ntibyagabanya umuyaga n'ishuheri, kubera ko ikirimo gutera ubwato umutekano muke si biremereyemo. N'umuyaga w'ishuheri wazanywe n'Imana iharanye umuntu wayo yatumye ntagende. Bafata imitwaro yabo bayijugunyamo, ntibyagira icyo bitanga. Bakora ibyo bashoboye byose, baragashya, bakora uko bashoboye biranga, ngo barafinda. Bakoze ubufindo ngo basanga burafata Yona wa mugabo uryamye ahantu abantu benshi batazi. Bajya kumureba baramukangura ati wa munyabitotsi we, ibi udukoreye ni ibiki kuduteje ibyago, uri muntu ki? Arabasubiza ati ndi umuheburayo nubaho Uwiteka Imana yo mu ijuru yaremye inyanja n'ubutaka. Arabanza arabayoberanya. Umuyaga n'ishuheri byabajeho kuko bari kumwe nayo n'utubashya Imana. None arimo kubabeshya ko we yubaha Imana. Arabanza arababeshya, kandi bafinze ubufindo bwabibabwiye ko ikibateje ibyago ari umugabo bari kumwe nabo wasuzuguye Imana ye. Nawe arababeshya ngo nubaha Imana. Arangije baramubaza bati none se dukora iki? Ku murongo wa 12, ni mu nterure mu njugunye mu nyanja nayo irabaturiza, kuko nzi yuko ishuheri yabateye ari gibahora. Ariko ngo barabanza nanone bagerageza kugashya kugira ngo basubire iyo bavuye, banze gutandukana nayo na nubwo ateza ibibazo. Ku murongo wa 15 na 16 bamaze guterura Yona bamujugunye mu nyanja, inyanja irabaturiza. Reka tugereranye iyi nkuge n'umutima w'umuntu. Reka tugereranye iyi nkuge na roho yawe n'umwuka uri muri wowe. Igihe cyose mu mutima wawe hakirimo kutubaha Imana, kutubaha Imana kwananiwe gutandukana nawe, icyaha wananiwe kwihana. Impamvu wananiwe kukihana kandi gifite indi sura. Wibuke ko Yona yari mu nkuge hasi anasinziriye utamenya yuko arimo. Gifite indi sura, kiri muri wowe. Impamvu nawe usa n'utakizi kubera isura gifite, kubera uburyo gihinduka. Ni umutima utababarira n'inzika, ariko wowe ubyita ibikomere yuko abantu baguhemukiye. Ariko nta cyaha kibaho Imana itababarira. Abo bantu nubababarira umutima wawe uzaruhuka. Ikikubuje amahoro yo mu mutima giteye ishuheri muri iyo nkuge yo muri wowe, niriya mitima utababariye ukigendana. Igiteye iriya nkuge muri wowe n'umujinya wawe. Amakosa abantu bagukorera arasanzwe, n'abandi barayakorerwa bakabasha kuyabarira bagatandukana nayo, ariko uri umunyamujinya. Ushirwa wishyuye, uruhuka ari uko wishyuye umuntu ikosa yagukoreye. Uruhuka ari uko wisobanuye kugira ngo ukoze isoni wawe umuntu wundi. Aho niho hari ikibazo. Uri umunyabugugu. Niyo mpamvu wibwira ko abantu bagukundira ibyo ufite. Umuntu aza kwegera yakuvugisha ukavuga ko agukundira ibyo ufite. Abavandimwe barakwibuka avuga ko bakwibukiye ukuri. Umeze utyo, uri umwibone. Niyo mpamvu ibintu byose biba ushaka kubyishakamo, wibwira nk'umunyembaraga.
uri muri ba bantu bavuga ngo ntunzwe n'ukuboko kwanjye kandi utunzwe n'ubuntu bw'Imana ishobora byose. Ikiguteye cyose kiguteza guta umutwe no guhagarika umutima. Uko guta umutwe no guhagarika umutima wishakamo ibisubizo n'ibyo udafite. Niyo imvura iguye uhagarika umutima kandi udafite ubushobozi buyihagarika. N'ubwibone wimenyereje kuvuga ngo akaboko kawe niko kagutunze, ariko akaboko kawe nikahagarika imvura, ntikanayongera, ntikayikuraho. N'ibintu karemano birabugahagarika umutima nkaho ufite icyo uri bubikoreho. Kandi icyo kibangikanye no kutizera. Icyo kiguhagarika umutima ni ukutizera ubushobozi bw'Imana. Uzi ko ubishoboye. Tekereza nyine nk'umuntu uhagarikira umutima yuko imvura yaguye, nta kintu ufite uri bubikoreho. Ntuce bugufi ngo usenge ubwira Imana uti turashaka igisubizo kigukomotseho. Pasiteri wacu yigeze gusenga tumaze igihe kinini imvura itagwa. Abantu barahagaritse imitima, afata mikoro mu materaniro aravuga ati Mana ushoboye ibidashoboka, ugusha imvura mu bihe bidasanzwe. Uwo mugoroba imvura iragwa. Ariko abantu benshi imvura iragwa bagahagarika imitima, bakabiganya, bakabivuga. Mwimenyereje kutizera Imana. Imana niyo igaba imvura, ndetse biriravuga ngo yigusha kuba binabeza. Imana niyo igusha imvura, ariko icyo kintu kiba muri wowe gituma iyo yabuze uhagarika umutima yagwa nyinshi ugahagarika umutima ubizi ko ntacyo uri bukoreho. Ni ukutamenya Imana, ni ukutayikunda, ni ukutayizera. Muri wowe harimo Yona, niwe uguhagarika umutima. Rero Imana idufashe. Imana idufashe idushoboze gutandukana na Yona. Menya, sesengura, genzura, bigira ubyitayeho, ugenzure muri kamere yawe Yona ubamo, kandi umureba ari hehe. Ntuba ari ubaza ngo ugire ute, wowe umenye icyo gukora. Terura Yona umute mu nyanja. Mu nyanja ni mu mbabazi z'Imana. Mu nyanja ni ku ntebe y'imbabazi. Mu nyanja ni ku musaraba. Terura iyo kamere iba muri wowe yakunaniye, uyihe Imana. Terura ibyo byaha bikwizingiraho, ubihe Imana. Urabona amahoro. Yona akiva mu nkuge, inkuge yabonye amahoro, abagenzi bakomeza nk'ibisanzwe. Kandi Imana ntiyatereranye Nowa, yagendanye na Yona. Ariko igihe cyose yewe aba bagabo baragerageje. Hari nubwo tumenya Yona wo muri twe tukagerageza kugashya ngo twikize. Hari nubwo tumenya kamere yacu tukavuga ngo tukigungumika, tukananirwa kwatura no kwihana, tukavuga ngo ndaza kugerageza sinzongera kubikora. Wowe ubwawe ntiwagerageza. Umusaraba niwo udukiza. Dukizwa n'amaraso ya Yesu. Wikwirarira, wikwihagararaho, ikubite mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu, wigaraguremo, Yesu agukize mu izina rya Yesu. Umurongo wa 15 ngo nuko baterura Yona bamujugunya mu nyanja, inyanja iratuza. Maze abo bagabo bahera ko batinya Uwiteka cyane, bamutambira igitambo, bahiga imihigo. Impamvu abantu mubana, impamvu abantu muturanye, impamvu inshuti n'abavandimwe bawe bananiwe gukizwa kandi ukijijwe umaze igihe kinini, nuko utaberera imbuto, nuko ntacyo uhindukaho. Aba bantu bamenye Imana Yona atandukanye nabo, bamenye imirimo yayo. Imana nikora imirimo kuri wowe ikagukiza icyo cyaha, ikagukiza icyo kintu kiba muri wowe cyakunaniye, bizigisha benshi kandi bizabahindura. Rero Imana idufashe. Muri twe haracyarimo Yona. Turimo kujugunya imitwaro yacu, turimo kugerageza kugashya ngo twikize, ariko sibyo. Umuntu ntiyakwikiza ubwe. Ari ibyo bintu bindi ushaka gutandukana nabyo sibyo bizana ikibazo. Ntabwo ari byo. Wireka guturana n'uwo muturanyi, wireka kubana n'abo bantu mubana nabo mu rugo, wiva kuri ako kazi ukora. Oya, siho hari ikibazo. Ikibazo ni Yona uri muri wowe kandi araryama arasinziriye. Mukuremo umujugunye. Reka dusenge. Mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, abanteze amatwi nanjye ubwanjye dusesenguye turi busange ba Yona benshi mu mitima yacu, ariko ni wowe guteruya Yona ukamujugunya mu nyanja kandi ukamufasha, ukamuhinduramo ikindi gifite umumaro. Rero ubane natwe bidukorere, udukize gukiranirwa kwacu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.